isaha ya London na saa yine z'ijoro n'iminota 3 isaha ya Helsinki muri Finland, tukaba tunafite iyo saha ya saa yine z'ijoro i Kigali, iwacu i Kigali. Ikiganiro twabateguriye uno munsi gifite kiribanda ahanini ku ijambo rya Perezida Macron yagiriye ejo i Ouagadougou ejo kwa kabiri. Tukaba tugiye gusesengurirwa ingingo nkuru z'iryo jambo na Dr Nkiko Nsengimana. Mukaba muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, ndabashuhuje. Muri kumwe birumvikana n'ugiye kubasesengurira iryo jambo Dr Nkiko Nsengimana, umwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, akaba anashinzwe igenamigambi n'ibirebana. Niba mikoro ya Dr Nkiko ifunguye, ndayimufunguriye. Dr Nkiko, mikoro yawe iriho irafunguka, tegereza gatoya, irafungutse. Nagira ngo rero ufate ijambo niba uriho unyumva, usuze inshuti zaradishakwe. Ngarambe wiriwe? Uraho, ndakumva neza cyane. Komera muvandimwe, ndagushuhuje. Ndagushimiye namwe, ndabasuhuje rwose kuba umpaye aka kanya kugira ngo tuganire kuri radio yacu Ishakwe. Mbonereho nsuhuze abakunzi ba radio Ishakwe, abarwanashyaka b'ishyaka ryacu Ishakwe Rwanda Freedom Movement, n'abanyarwanda bose, n'abakunda u Rwanda, n'abakunda ikinyarwanda, n'abakunda Afurika. Urakoze cyane, ndagushimiye. Nk'uko twatangiye ikiganiro tubivuga, ejo kuwa kabiri tariki ya 28 z'ukwa 11 mwaka wa 2017, Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa yavugiye i Ouagadougou ijambo rirerire, umuntu yavuga ko rikomeye, rikaba kandi rirerire. Ijambo ryamaze isaha n'iminota 45, byinshi cyane. Iryo jambo akaba yarivugiye imbere y'abanyeshuri bo muri za kaminuza bagera kuri 800, akarivugira kandi n'imbere ya mugenzi we Marc Roch Christian Kabore. Nyuma y'iryo jambo rigizwe n'ingingo nyinshi, Perezida Macron yashubije ibibazo by'abanyeshuri, nabyo bikaba byaratwaye igihe kigera ku isaha. Ubundi hari hateganyijwe ibibazo bikeya, kuko bari bafite gahunda nini na mugenzi we Macron, yari afite gahunda na mugenzi we Kabore, ariko yarahimbawe rwose. Abanyeshuri bamubaza ibibazo bariyongeza rwose, hava bimugoye. Bamimara nabyo isaha, byarenze igihe cyari cyateganyijwe. Muri kino kiganiro rero, muvandimwe Nkiko, nk'uko wasezeraniye abakunzi ba Radio Ishakwe, ugiye kureba ibibazo by'ingenzi byashubijwe muri uwo mubonano n'urubyiruko ruherutse gukora revolution, rukamenesha umunyagitugu Blaise Compaoré. Uri rwose wisesengure uvuga uti ngibi ibibazo by'ingenzi, kabone nubwo muri iryo jambo ryavuzwe isaha imwe n'iminota 45 n'ibisubizo byatanzwe mu isaha imwe yose, bibazwa ku bibazo by'abanyeshuri. Ni ibintu byadufata igihe kirenze isaha imwe gusa twateganyije no munsi, ariko nk'uko nabivuze ibibazo by'ingenzi nibyo uri ibandeho. Turareba rero niba muri iyo mvugo muri iryo jambo rya Perezida Macron, ndetse no muri ibyo bisubizo n'imyumvire y'abo banyeshuri, twakuramo icyizere yuko Ubufaransa bwaba bugiye koko guca ukubiri na politiki ya mpatsi ibihugu bukunze kuregwa muri Afurika. Rimwe na rimwe bakaburega bifite ishingiro, ubundi hakabamo n'ikintu gisa no gukabya, nko kwikuraho responsabilité za twebwe nk'abanyafurika, kuko nawe ntiyariye indimi. Hari ibyo yababwiraga ati ariko mbese ati muravuga biriya bintu by'ubucakara muri Libya, hari umufaransa wabaguze ubacakara? Hari umufaransa wabagurishije? Si abanyafurika bari bagurisha abandi banyafurika? Ibyo bintu rero muvandimwe Nkiko, hamwe n'ibindi bibazo byinshi cyane birimo ndetse n'amadosiye ku rupfu rwa Sankara, kuko yatangiye muri iryo jambo rye rwose akeza Sankara, avuga ko nawe yagiye agira abantu, ni mutoya, yibukije ko ari mutoya, ati naje muri urubyiruko kuko ndi muri generation nanjye ntoya, abantu batoya,
batabonye ibintu byinshi cyane kandi bifuza ko habaho impinduka. Ati rero ati Sankara rwose ati naje iki kibazo nakiteguye, ati amadosiye y'ibanga yose Ubufaransa bufite kuri Sankara yose azajya hanze, nzayabashyikiriza rwose binyure mu nzego zanyu zigomba kunyuramo, bityo ibyerekeye guhotorwa kwa Sankara nako kuzamenyekane. N'ibindi byinshi cyane harimo n'ifaranga rya sefa, rya faranga ry'isefa naryo abanyafurika bamwe barimo nabo abanyaburkinabe n'urubyiruko bafata nk'ibisigisigi bya gikolonize, naho yashubije atari indimi. Nagira ngo rero ntasesengura mu mwanya wawe muvandimwe nkiko ufata ijambo, ugaruke ku ngingo nyamukuru, wenda nanjye nimbona harimo izo nifuza ko wanavuga ndagenda nzikwibutsa. Ijambo ni ryawe. Urakoze cyane. Ubwo nk'uko dutuwe tugirana ibiganiro, urajya nawe umfasha ikibazo yenda aho navuze gakeya ushobore kuhashimangira, cyangwa ahantu wabonye ntavuze uhavuge, cyangwa nongere mpagaruke. Rwose ubwo ndumva nta kibazo kuko dutuwe tuganira. Nakurikiranye rero ririya jambo rya perezida w'Ubufaransa Macron yavugiye muri Universite Joseph Kizerbo y'i Ouagadougou. Hari abanyeshuri nk'uko babivuze barenga 800 baturutse imihanda yose muri za Kudugu n'epfo za Bobo Dioulasso, bahurira aho ngaho baraganira. Iyo ubona koko yari yiteguye, yari azi abantu aza guhura nabo, kuko ari abanyeshuri muri universite bari ku isonga mu bantu barwanije rwose bihagije uriya Compaoré, bashobora gushyiraho perezida wabo uko bamushakaga, uko yari amaze gutorwa uriya Kabore. Ndumva rero rwose iyo ubireba yari yabiteguye, yarabisubije ibibazo byinshi, ariko turajya tubisubiramo. Ngewe nabonyemo harimo kubisubiza ku rurimi, si kuvuga, ariko kujya kujya mu mizi. Hari ibibazo bimwe na bimwe nabonye ataragiye mu mizi. Muri make mbese yavuze ibibazo birebana n'ibi bintu byo n'ikibazo cya demokarasi, yavuze ikibazo kirebana n'imihindukire y'ibihe, changement climatique, yavuze ikibazo kirebana n'ukunguku hirya no hino abantu bakora bya terrorisme, sinzi ikinyarwanda terrorisme ko umuntu yakivuga mu kinyarwanda, bijyanye na bariya bakoresha amadini, idini rya Gisilamu bavuga ko ari ryo bari inyuma, kandi urebye ntaho bahuriye ku idini ya Gisilamu uko tuyizi. Yavuze no ku kibazo cyerekeye bariya abantu barebana bariya urubyiruko cyane cyane rukunze kuva muri Afurika rujya mu Burayi gushaka ubundi buzima, n'ukuntu bafashwe bucakara, bakaba bafashwe bucakara hariya muri Libya. Yaje kuvuga ubwo, mbese navuga ko ibyo ari ibibazo bikomeye kuri we bireba inyungu z'Abafaransa. Ikibazo yavuze kirebana na Afurika ni ibibazo birebana n'uburezi. Yavuze ikibazo kirebana na politiki y'ubuzima, avuga ikibazo kirebana n'umuco, avuga ikibazo kirebana n'uko abaturage bangana, demografi, ubwiyongere bw'abaturage muri Afurika. Avuga no ku kibazo kireba uko bagiye kuvugurura politiki yabo, mbese ngo muri Afurika atari bo gusa ariko bafatanyije n'Uburayi bwose ngo bongere bagirane Afurika andi masezerano. Ikibazo atavuze
ngira ngo icyakora yaje kuvuga ari uko barabaye abasore n'inkumi kandi gikomeye cyane ni cyerekeye ririya faranga rya CFA rigenwa n'abafaransa uko babishatse rikaba mbese ribitswe ubukungu bwose bubitswe za reserve za ntuza zose zibaho ubushobozi bwo kugura amahanga nangwa 50% bibitswe na minisiteri kwita y'imari atari na banki y'imari y'ubufaransa yariyo bita Trésor Public ntabwo ari na banki africaine ntabwo ari na banki centrale y'ubufaransa banki nkuru aho hantu ndibuze kuhagaruka kuko ni ikibazo gikomeye ku muntu uvuga yuko aciye yashaka rwose kugira amateka mashya na Afurika kandi kiriya kibazo gikomeye ariko yagifashe nk'aho mbese ari nk'abafaransa rwose batazi ko icyo kibazo kiriho mbese ko ari nk'abanyafurika bashaka uko aribo bashaka kuhaguma kandi yerekana akamaro babafitiye ngo ari uko batuma ifaranga ryabo ridaca agaciro aho hantu ndibuze kuva naho nza kubanza hari ikindi kibazo nanone atavuze ni ikibazo kirebana n'ubukungu burebana n'ubukungu bwa Afurika burebana n'amabuye y'agaciro burebana na peteroli mbese birebana n'uko abanyagihugu bagira umutekano bagira ububasha uhagije ku mutungo wabo ubwo kuko biriya bihugu bya Afurika bigaragara yuko bifite umutungo uhagije bashobora kubyazamo rwose umusaruro n'amajyambere akaza ariko kubera yuko nyine hari politiki ituma yuko abo banyafurika badashobora kugira ubwisanzure ku mutungo wabo cyane cyane ubwo ndagira ngo nze kuhashimangira cyane cyane yuko abakabafashije ndavuga nka muri biriya bihugu bya BRICS nk'Ubushinwa bafite ubuhanga cyangwa Uburusi cyangwa Afurika y'Epfo cyangwa Brazil cyangwa Inde bafite ububasha mu bintu rwose byo gushobora uburyo bwa tekiniki bafite n'amafaranga yuko ku bibazo birebana n'ubwo bukungu kamere bo bagira uruhare rukomeye kandi bakaba bafasha abanyafurika kugira ngo bavanemo umutungo uhagije aho naho ntago yahavuze kubera yuko nyine nazo ni inyungu batavuga kandi ari inyungu zikomeye urebye amasosiyete y'Abafaransa cyangwa uko Ubufaransa bubona nyine wa mugani amasoko cyangwa n'ukuntu babona ubwo bukungu bw'ubutaka bubageraho yavuze ibintu byinshi koko ubwo dufite akanya gatoya ko kubisubiramo ariko nagira ngo mbanze kuri kiriya kibazo cy'ifaranga rya CFA yabivuze rwose avuga ngo ikibazo cya CFA ngo si ikibazo cy'Ubufaransa sinzi ukuntu yavuze mu gifaransa yaravuze ngo le franc CFA est un non sujet pour la France mbese nkaho rwose nta kibazo biteye biramutangaza n'ibiki ko yagisobanuye ntabwo ntiyabisobanuye ku buryo buhwitse wabonaga ari uburyo butumvikana buhutiyeho bigaragaza yuko icyo kibazo atashakaga kukivuga ariko muri makeya navuga yuko ntibutse iriya franc CFA bivuga iki franc CFA bivuga ifaranga ry'ubukoloni ifaranga rikoreshwa mu bukoloni bw'Abafaransa muri Afurika niko ryitwaga mbere ryitwaga franc de colonie française d'Afrique urumva iyo bayishyizeho muri mu 1855 bashyiraho banki ya Senegal
bitaga la Banque du Senegal mu 1855 bashyizeho bagira ngo bahe indishyi abantu bakoreshaga ubucakara bari batunzwe n'ubucakara ba esclavagiste b'abafaransa, mbese nk'aho hari indishyi, kuko mu 1848 imyaka 8 imbere ubufaransa bwari bwaciye bucakara. Nuko naho iryo faranga ryaturutse. Iryo faranga rirakomeza riza kuba mu kinyejana cya 20 kiza kwitwa Banki ya Afurika. Donc iyo banki nako iza kwitwa Banki ya Senegal, iza kwitwa Banki ya Afurika yo muri Afurika y'uburengerazuba. Mu 1939 niho iyo banki ya Afurika y'uburengerazuba yagize uburenganzira bwo muri 1939 bwo gukora iryo faranga. Ifaranga ryabanjirije CFA yavutse muri 1945 Ubufaransa bumaze gukora amasezerano na bya bindi na Fonds Monetaire International muri 1945 igihe intambara y'isi yari irangije. Naho ngaho bituruka igihe Ubufaransa bwari bumaze nyine gusinya izo bita les accords de Bretton Woods. Naho bituruka. Iryo faranga rero rishyizweho ubwo ba de Gaulle barishyizeho, bashyiraho iryo faranga bashakaga yuko bagira bakontorora nyine ubukungu bwo mu bikoroni, kandi bagira ngo bakomeze bazajya babona matière première, umutungo kamere ku mafaranga make nubwo haba ari no mu ntambara. Urumva ngaho icyo kibazo gituruka. Iyo bivuga rero ugasanga akibagirwa ayo mateka, abantu bumvaga ko yabivuganaga vuba cyane, abantu bagakeka yuko nkuko aramaze kuvuga ngo si ikibazo ku Bufaransa, bagakeka ko atari byo, kandi ni ikibazo gikomeye. Ni ikibazo gikomeye kuko ndibuka mu gihe cya independence, urabyibuka, abashatse na nyuma abashatse kuva muri ibyo bintu bya CFA, muzi uko babagenjeje. Mpereye kuri Sékou wo muri Guinée, yaravuze ko igihe yashakaga independence, urabyibuka yuko yavuga ati ibi bintu mutujyanamo, turashaka independence ku bihugu byacu, mu kubyerekeye ubukungu, kubyerekeye politiki. Cya gihe yavugaga muri ya discours ati nakwemera nkaba umukene ariko mfite ubwinyagamburiro, mfite ukwishyira kwizana, aho kuba umukire mu bucakara. Uzibuka ko de Gaulle yamusubiza ati aha, noneho independence urayibonye, noneho bivuga ati urayibonye ariko uhagarara noneho uzambona. Uzi ko ntibyatinze igihe Sékou Touré yaramaze kuvuga ko Afurika, ko Guinée ibaye yigenze, muzi ko bagomeje kumurwanya kugeza ko bashatse no kumuvanaho. Icyakora ashobora kubirwanya, ariko bamukoreye rwose ibihano bikomeye. Igihugu cya Guinée rwose bagishyira hasi kirapfukama, ariko ntabwo Sékou Touré yigeze ariko kuri faranga bari bashyizeho muri 1961 cyari. Nibyo bamukoreye. Muri Togo witwa Sylvanus Olympio nawe yashatse gusohoka muri zone bita iyo zone franc ko bayita. Neza akibivuga ntabwo hamaze kabiri Olympio yahise yicwa n'umuntu w'umulegionnaire w'umufaransa wari umuserire witwaga Nyansimbe Eyadema. Nyansimbe Eyadema nuko yagiyeho
Modibo Keita muri Mali nuko byagenze nawe yakoze uko nguko muri 62 ashaka kuvamo arakomeza arahatanira muri 68 neza nibwo undi mu regional wo mu France nawe wari umuriyotino witwa Moussa Traoré nawe aramuhirika Thomas Sankara wavuze mbere wa muvandimwe Thomas Sankara ni wavuze ati France FA ni ntuza ati ni igikoresho cy'abafaransa kugira ngo baduhake uribuka ko amaze kubivuga nko muri za 85 ubwo yavugaga ibyo ngibyo noneho akanga kubona inguzanyo za Fonds Monetaire na Banque Mondiale urabyibuka arabyanga rwose ati ndabyanze baramufungira ariko aremera ariko icyo gihe yakoze politiki nziza na n'ubu ikigenda niho Burkina yihagije mu biribwa uribuka yuko hari muri some yagiyemo ari nayo yamuhitanye nyuma yayo yavugaga ati ibi bintu by'imyenda duhoramo tugomba kuyivamo ati abantu bayaduhaye nibo baduhoza muri ibi bakatuza kuzamuka arababwira ati ariko Burkina niba ariyo yonyine yanze kuriha imyenda kuko aravuga ati dukore boycott two kuriha imyenda ati ariko ati niba ngiye mbikoze njyenyine ati murabizi ati muri conference itaha ntabwo nzayiza murabizi ko amezi 3 nyuma avuye muri conference kuri 87 yishwe n'uwitwa Blaise Compaoré hafi ahangaha ejo bundi uribuka Muammar Gaddafi muri mu 2011 za service z'abanyaburayi n'abanyamerika zari zabonye yuko ngo afite amatoni arenga 140 ya zahabu n'amadovize angana gutyo ariko uzi ko ashaka gushyiraho ifaranga rya Afurika ariko uzi ko bamaze kubibona mu kwa 2011 baramwishe urumva amateka y'abo bantu bose bagiye barwanya iyo France FA uko byabagendekeye usigaye numvise ejo bundi wabivuze ni uriya wo muri Chad witwa Deby yarabivuze yavuga ko bari bakwiye kubivamo we muri iki gihe yabivuze nko muri Rwanda mu mwaka wa 2015 cyangwa na 2016 sinyibuka neza yewe urebye niwe ukiriho gusa urumva rero ifite amateka akomeye no kujya kwiyerurutsa umuntu akavuga ngo si ikibazo ku Bufaransa kandi ari ikibazo gikomeye ni ikibazo kuri Afurika ni ikibazo kibuza Afurika kuzamuka kuko ari amafaranga yose byaka yuko umutungo w'amadovize icya kabiri abari muri leta muri Ministeri y'Imari kuri Trésor Public y'Abafaransa no kuvuga banza umutungo urengeje hari miliyari ibihumbi ijana by'amadolari ubwo urumva rero iyo uvanyeho cya kabiri cya reserve y'amafaranga ukayaha undi biba bivuga yuko ayo mafaranga urayibujije ntacyo ashobora kuzakukorera ari ugutanga inguzanyo urabizi politique monétaire mu mabanki kandi amabanki akeneye amafaranga bakaba badashobora kuyabona ukaba rero impamvu ubona ibintu bigenda bihenda za entreprise muri bya bihugu bizishobore gukomera aha najya nkunganire gatoya niba uranyumva ndakumva rwose ndakumva komeza urakoze mu by'ukuri discours narayikurikiye yose narayikurikiye en direct
ndetse n'ibibazo by'abanyeshuri n'abikurikiye nuko yagiye abisubiza. Hari ibintu yavuze ati hari ibintu bivugwa cyane bikavugwa bikanandikwa yuko ngo kugira ngo habeho France CFA ngo hari zahabu ngo ibitse mu Bufaransa. Ati nagira ngo mbabwire iruhande rwose hano na perezida w'Abanyarwanda n'iki cyose nta zahabu yanyu dufite. Ati harimo avuga ngo dufite ngo ayo mareserve yanyu ngo muri banki za France nimwe muyafite. Ibyo bintu yabahaye challenge mu by'ukuri, ntekereza yuko ahubwo nako sintekereza yabafatiye nko gufatira umuntu ku byo yavuze. Ati ibintu biravugwa cyane birandikwa cyane atari kukuri kurahandi. Ati ikindi cyati rero ati rwose ati tubishyira ahagaragara ati kandi ati Burkina Faso yingiyi ati ejo bitarenze ejo ishatse kuva muri France CFA ati ni nk'aka kanya ati ni ibintu byoroshye cyane. Ati abaperezida muri Afurika nibo bagomba kurebera hamwe inyungu zabo kuba muri iyo France CFA cyangwa se kutayibamo. Icyakora aho ngaho nanjye ubwanjye ntabwo ifaranga ry'isefa watangire ku izina ryaryo risekeje kanagira ngo tunarigarukeho rya zina rya mbere. Hamwe wavuze uti France CFA ryavugaga ngo uretse gato ndebe ngo ni rofra ni faranga rikoreshwa muri koloni z'Abafaransa muri Afurika. Ni franc de colonie française d'Afrique. Iyo zina koko nubwo bagerageje kubihindura bakabyita bya franc de la communauté financière en Afrique na franc de la coopération financière en Afrique cyane cyane muri Afrique centrale ko byita, ariko iryo zina rya mbere benshi niryo barimo wowe niryo bafata. Turigaruke ko riragayitse iryo zina franc de colonie française d'Afrique en abrégé France CFA. Nyuma bo bagenda babyita amazina menshi nuza muri Ouest babyita franc de la communauté financière en Afrique, naho muri Afrique centrale akabyita franc de la coopération financière en Afrique ariko en Afrique centrale. Ariko rero iryo zina rya mbere ribishye rya franc de colonie niryo ryagumyeho, ni nabyo abantu bagomba koko batekerezaho. Gusa rero icyo nabonye nuko yababwije inani na rimwe. Macron n'umuntu uvugisha inani na rimwe hano mu Bufaransa ni muto koko. Bamwe babita ngo umunyagitugu, ngira ngo ujye ureba kuri za deba za hano mu Bufaransa bavuga ko Macron ari umunyagitugu wuzuye, ko yanagiyeho nyine ameze nka mugenzi uriya wari apere Napoleon uriya wo muri Central Africa. Napoleon hano mu Bufaransa, ko Napoleon niwe muntu wagiyeho ari mutoya wategetse Ubufaransa ari mutoya, none Macron yategetse ari mutoya kurusha na gato Napoleon. Bakavuga ko bamwe ko ari ubwoko bumwe. Hano rero yarembeje amashyaka menshi, amashyaka yasenyutse yarashize à droite à gauche Front National, amashyaka yashize hano. Kandi rero n'umuntu uvugisha inani na rimwe mu by'ukuri umukurikira hano. Nubwo turaza kugaruka kuri za anecdote, iryo faranga ntabwo koko arimo ikibazo, ntabwo navuze ko hatarimo ikibazo kirimo, ariko yageze gutya aravuga ati nejo turikureho, ati mubaza aba perezida banyu turikureho, ati nta kibazo mbifitemo. Yarabijugunye rwose kubunye nakurikiye iyo eshanje yagiranye n'abanyeshuri, ati tubivaneho, kitwa nta kibazo dufite mu by'ukuri. Muri disikuru ye koko nkuko wabivuze yari yabinyuzeho, ariko bigeze mu banyeshuri baganiraga kinyeshuri. Macron nawe wagira ngo yabaye umunyeshuri rwose aho ngaho. Yazi kuvuga ariko rero muvandimwe Ngarambe, ibyo yavuze sibyo, yenda zahabu ntazihari, ariko reserve zo ziri kuri trésor y'Ubufaransa bwo rwose bwo ni nabyo rabihakanye ati biri iwanyu. Oya yavuze niba nabihakanye sibyo, sibyo. Byerekana, urabizi ko nawe wize iby'ubukungu, urumva ko iyo ifaranga urivanyeho icya kabiri cy'ubushobozi
bwo kubona ibintu bwo kugura ibintu urumva ko ifaranga riba ryaragoye ntabwo abo banyafurika ibyo bihugu 14 ntibifite sovereignty, ntabwo bifite nyine ubwigenge ku byerekeye ifaranga. ndagira ngo ahubwo icyo kibazo tuzanagifatanye, uzaze tugifatanye tukivuge mu rwego rw'ubukungu. Ifaranga rishobora kuba ryavunjishwa kuko iryo faranga rya CFA avantage yaryo izwi ikomeye nuko ari ifaranga convertible. Ikindi cyo yanavuze ko rikumira exchange mu karere. Niko bamubaje bavuga bati abafaransa mushaka kutubambira kugira ngo tutabasha gukorana ubucuruzi na za Nigeria duturanye, kuko iryo faranga ribangamiye ubuhahirane n'ibihugu bikomeye nka Nigeria. Nabyo yaravuze ati rero ati rwose ati icyo kibazo muze tukige ku buryo kivaho. Kandi rero uriya mu perezida uko ameze kose aracyari mutoya, igihe kiracyari gito kugira ngo tube twagira jugement definitif kuri we. Ubona ari umuntu ufite bonne volonté mu by'ukuri, kabone nubwo haba harimo ibindi bintu azahura nabyo by'ibihato, buriya tuzabibona mu mezi ari imbere. Nawe harimwo ubwo umuntu ahura n'ibihato agatangira gusubira inyuma, ariko kugeza amagingo ye byavuze arabikora. Ariko mubwire hariya aho ntashobora kubikora nubwo imana zaba 8 zikabyara umuntu. Kuri cya kibazo wibuke ko muri izo zone zo muri Afurika y'uburengerazuba uzi ko entreprise z'abafaransa nizo zifite zishoramo imari kuri 50% cyane z'imiryango nka ziya zaba Bolloré zaba Bouygues iz'imiryango. Hano ubwo nuko hano mu Faransa nuko mu by'ukuri ikibazo uzi ko udashobora kubona isoko za marché public. Uzi ko iyo zitanzwe abafaransa aribo bagomba, ari entreprise zabo zigomba kubanza kugenerwa. Ntuvunike nibo bimika abaperezida nibo banabakuraho. Duhere kuri Sankara tuze no kumugarukaho. Aha ndagira ngo koko ibyo uvuga ni ukuri, mbese uravuga nk'ibyo abanyeshuri bamubwiye. Akabwira ati mwabantu nakurikiranye, ni ikibazo nakurikiranye, urabona baragikurikiranye nabyumvise niga rwose kuva muri 80. Urumva ikibazo nakomeje kugikurikirana numva nemera uko ibihugu bishobora gufatwa kuriye. Ariko wibuka ko hari umuntu witwa Kakonutko wo muri Togo yahoze ari minisitiri w'ibintu bya prospective na politique publique. Uzi ko yabivuze yashatse kuvuga kuri icyo kibazo, bagahita babwira uriya wasimbuye se uriya ntuza umuhungu. Uzi ko bavuze bati ibintu avuze ni ibiki, uzi ko bahise bamuvanaho. Donc hari ahantu harakomeye kuko hari ikibazo gikomeye ibihugu biba birwanira n'ubukungu. Ntabwo ari abantu bashobora kwitesha ubukungu kuriya ngo nuko gusa yabivuze kugira ngo cyakora ikintu kirimo nuko nizeye ko abanyafurika bazumva yuko bashobora noneho guhurana n'abo bayobora na societe civile n'abandi bose bakibohora ku bibazo nka biriya. Iyo niko ntabwo bizoba. Kadire Macron yatoranyije kujya kuvugana n'abanyeshuri kuko nabwo yagiye yaranahavuye ajya ku ishuri. Niyo kuvuga ati ejo hazaza hanyu hari muri uru rubyiruko mwebwe, ariko namwe rubyiruko mwiheranwa n'ibyo byabakozwe n'Ubufaransa ubushize, kuko Ubufaransa bwarabikoze abyemera byinshi cyane. Yavuze ibintu byinshi, ahubwo hano extreme droite biramutuka ngo yagiye gusebya Ubufaransa kuko ibya esclavage uzi ko babifata nka crime contre l'humanité. Ndetse turaza kugaruka no kuriya nubwo yabacyuriye ati n'abanyafurika bagurishije n'abanyafurika, yavuze ati tubihagurukire, ati rwose ndabihagurukiye muri Conseil de sécurité. Abonye ko ari Ubufaransa bwabijyanyeyo bwa Macron. Ikindi cyavuze ati dufatanye n'igisirikare cyano ibyo bita G5, dufatanye
tujye kurasa bariya abantu bagira harimo za proposition mu yandi magambo urabona wenda turavuga tuti na karimi keza n'iki cyose ariko kugeza amagingo yanga yasi umunyakarimi keza uriye mu president gose naho ndavuga mbona hano nuko bamwama reka tugene muri anecdote hari ikintu cyabaye muri izo siyanse n'abanyeshuri gisekeje cyane wenda tuzana bigaruka bimwe na bimwe ubwo ntekereza ko ikiganiro tuzakigarukaho hari akantu kabaye gasa na incident niko kanavuzwe cyane mu binyamakuru niko kuzuye mu binyamakuru aho bari bagiye gutaha centrale ya electricité babyita ngo mu Kinyarwanda centrale ya electricité nyine uruganda rw'amashanyarazi akoreshwa n'imirasire y'izuba kuko wavuze ibya klima hariya muri kariya karere ikibazo cya klima hari izuba rwose izuba barikizeho ryagombye kubakiza ntiribice gusa babuza gusarura kubera imvura nkeya ariko rero kubyerekeye iby'ingufu rwose ntekereza ko ngo babonye neza ngo niyo centrale ikomeye cyane y'amapano ngo ari kuri hegitari 33 niba nasomye neza niba nibuka neza hegitari 33 za pano biriya bya pano solaire by'amazuba nyine ubona bimeze nk'ibirahure ni hanini cyane umuntu yanabitekerezaho bikagira umusaruro wa mega 33 bwakiye bajya kwita mega 33 ni nyinshi cyane nkiko nibyo kuko turi mu bukungu yabuganiyeho nabwo mega 33 kuko ubukungu buhera ku ngufu mega 33 ntanze urugero iriya barage hydroelectrique yo kuri Nyabarongo yacu ni mega 28 urumva rero kuba izuba gusa mega 33 bikarusha iriya barage yatwaye miliyoni zirenga 100 nabyo tuzabigarukeho ndagira ngo tuzabiganire imyenda ikoremo byinshi oya tuvuga nibyo kandi rero hari izuba ni experience ikomeye iyo ngiyo ingufu rero akantu kabaye ngaruke kuri anecdote niko wari ugiye kuvuga baramubaje batese bati ntituzahora muri icikagurika ry'umuriro nk'uko nyine hano tubimenyereye byatuzonze agira gutya ni umunyamusoto ati mwabibaje perezida wanyu ati mwarimo muvuga ngo turabakolonizateri ati none murambaza ngo ntunganye iby'amashanyarazi yo muri university hano mu bibazo perezida wanyu dore ngo yari hano ntubishinzwe none rero icyaje kuba reka ibintu biryoha babaye no gusetsa ni nabyo bivugwa cyane mu binyamakuru dore ko ari abanyamakuru bakunda byacitse bose uko bangana noneho rero byaje bimpurirane perezida arasohoka perezida wa Burkina Faso arasohotse narabibonye narakurikiraga icyo kiganiro direct arasohoka n'abagaride be baragenda bamara nk'akanya gato nk'iminota sinabe 35 nkaho aragaruka ariko benshi hano babibonyemo incident diplomatique ko yamusebeje donc yamusaritse bityo akamanifesta gusa rero yaragiye kwihagarika naho babisobanuye kwa perezida babisobanuye wa Burkina Faso ari na serivisi zose zavuze ati rwose nta kibazo twagiranye n'iyo romarike ya Macron rwose yari de bonne foi asetsa ari baganira n'abanyeshuri bari muri klima nziza ati gusa ati hagati aho perezida yari yatumye abagaride be kujya kureba uko ibintu byifashe nyine by'umutekano we kuri metero 200 kuko niho ubwihagarikiro bwari buri kuri metero 200 zabo bavugiraga 200 urumva nayo masara uko bateye perezida Kagame nawe arabohotse n'umwana umutekano umeze neza ajyayo kuri metero 200 noneho rero ibyo nabyo byabaye birebire cyane bamwe bavuze ngo dore na perezida bivuga kwinshi mu yandi magambo rero munaka yababwije rwose icyo kintu cyo kuvuga ati namwe rubyiruko icyo mwagombye gutegwaho nuko udasaba Ubufaransa gukora mu mwanya wa perezida banyu iyo kuvuga ngo ama electricité yabuze n'ibintu bidatinda na climatisation ibiriya kuko harashyuha cyane abizi baba bakenera electricité no kugira ngo badashya izuba rihita batwika aho none ati climatisation yaranasohotse perezida asohotse nyine Macron yaranaseka aravuga ati atagiye gukora za climatisation zanyu mwari mumutaka
gusa rero abantu benshi baravuze ngo yasuzuguye perezida ngo icyo cyose, ariko kwa perezida we bavuga bati nta gasuzuguro karimo na gatoya, bati hari muri context yo kuganira, aganira n'abanyeshuri, nawe yizihiwe, ati kandi perezida nta ngorane yabigizemo, ati yaragiye kwihagarika kuri metero 200 byumva kakora agaciyemo, nagira ngo nyine gusa rero icyo twagombye gufata ni ayo mashanyarazi yo muri kombinasire y'izuba atanga mega 33 mu gihe nk'ayo yacu yanahenze, tuzanabigarukeho gatoya, atanga mega 28, akaba yaraguze miliyoni zirenga 100. Nzanareba gatoya icyo ayo ngayo atangwa na Nyabarongo yacu yaguze na kompare, nagira ngo nako tuzanabirebane, kuko ndabona turi muri iki kiganiro ntekereza ko tuzagaruka, kuko ingingo hari ingingo nyinshi zikomeye, nagira ngo tuzakigaruke. Wakomeza rero, urakoze cyane, kuko ayo magambo icyo umaze kuvuga aho muri disikuru ye, ikintu umuntu ashobora gufatamo ni uko wamugana avuga ati ibi bintu bya France Afrique n'ibiki n'ibisubira inyuma, we urabona ari icyo ashaka, aravuga ati warabona aho ibintu bigana, arabona ko ntabwo bazakomeza gushaka ubukungu, kuvoma ubukungu bw'ibihugu bya Afurika, ngo kandi ari igihugu kandi Afurika akandi kandi yavuze cyerekeye wakoze kuguma ku bukungu, ahubwo abantu benshi wenda tuzagaruka no ku bindi nyuma. Abantu benshi baranyotewe bamaze iminsi babimbwira ko banyotewe n'ikiganiro cy'ubukungu maze iminsi ashyiraho, ubwo wageze neza gutangira kuri France CFA, rwose wageze neza cyane. Akandi kantu yavuze mu by'ukuri, kuko hari izo zanje, hari iyo miryango ikomeye cyane yica igakiza muri Afurika, irimo abo babitwa ba Borore, tuzabigaruka, ndagira ngo tuzabigaruke, kuko icyo kintu cya panafricanisme cyagarutswe cyane, cya panafricanisme, nzi ko uri umupanafricaniste ukomeye, ariko yakigarutseho cyane cyane cyane. Aravuga tumva rero, ati ngiye gukora ku buryo ayo masosiyete, ayo makompanyi yari yarabazonze nyine yirirwaga yikubira byose, atongera kugira imbaraga nk'izo ngizo. Ati gusa rero atera abandi nabo bakora nkayo, ntimuzabafungura imiryango. Ntiyababuza amazina ye ku buri wese yumva abashitsi. Ati ngiye kubirwanya, ati ngiye kubirwanya, atari ko nimara kubirwanya ntimuzafungura imiryango abandi bakora nkabo, cyangwa se banabarushije gukora nabi kurushaho. Ntiyababuza amazina ye ku buri wese yumvise abashinwa, nako nagira ngo nkongereyo, kuko nabikurikiye ntuzakomeza. Nibyo uko bivuga ubu ngubu mu bintu byerekeye ubukungu bw'ibihugu, tugiye gusubira nk'igihe twari mu gihe cya guerre froide mu byerekeye politiki. Yego. Donc utarabonaga amahoro muri West, yashakaga muri Est. Yego. Urumva akagera ku byo ashaka gutyo. Ubu kuko bombi bari bafite ingufu. Ubu rero ikindi kigiye kuba n'uvuga harimo guhinduka nyine kwa politiki y'ibyo bihugu bindi, nyine birabibona yuko hari ibihugu bitavugwaga ubu ngubu bikomeye. Nibyo navugaga bya BRICS. Urabona nk'Ubushinwa bwabo. Yego, Ubushinwa cyane cyane ku isonga. Ubushinwa ibintu bakora iyo bo babikora. Afrique du Sud ishobora kubera uko iri kuba igihugu rwose abanyafurika inyuma bashyigikira, bigakomeza ubukungu bwabo. Ku buryo rero urabona koko nabo babona bati ntituzakomeza gutya, bizatuma rero abanyafurika niba abantu bakomeza bagaharanira demokarasi, kugira ngo bakomeze bajye batuta ibitugu ubutegetsi bwabo, ubuyobozi bw'ibihugu byabo, bizatuma muri uko guharanira inyungu za buri gice muri biriya bihugu bikomeye habonekamo inzira. Ikintu bataguhaye udahawe n'Abashinwa ugishake mu Bafaransa cyangwa mu Banyamerika, ugishake hirya hino. Aho ni ahantu muri disikuru ye koko wumva ko badashaka kuguma muri ibyo bintu byo kuvuga ngo niba ari ngo papa Mitterrand, papa de Gaulle, papa Giscard, papa iki.
niko umuntu yamushimira akabona nubwo tutarabona mu bikorwa aho uko bizagenda ariko muri rusange disikuru yo umuntu ashaka kuko yari ndende umuntu yayibonamo inengezi zimwe na zimwe nk'izo ngizo abantu batinzeho ngo zuko perezida agiye kwihagarika noneho bakabigira birengo bye ngo bwari wari umwigaragambyo kandi niba bivuguruje niko binyamakuru byanditse harimo n'ibyo hano mu Bufaransa n'iby'ahandi ibyo bya France ku mugani tuzanakigara ko icyo kibazo kuko ni ikibazo gikomeye ubwigenge bw'ifaranga nakibanzeho nk'uko nibanze ku bibazo by'ubukungu kuko ari byo kuko wa mugani bireba Afurika mbere na mbere kandi wa mugani bijyana muri viziyo yacu nyine ya cyane mu ishakwe naho ubundi hari ibya bintu yavuze kuri traffic yo kugira ngo bariya bacuruza bagariye ubucakara n'ibiki yavuze amagambo akomeye yavuze amagambo akomeye akwiye gushimwa kandi ariyo kuko yaravuze ati ni mwebwe abanyafurika mugurisha abandi banyafurika mushake umufaransa ugura abo bantu cyangwa ubikuramo inyungu 81 kandi koko yego baramunamubwiye batese bati kubera ko bagiye gusenya hariya ntuza Ubufaransa bwagiye gusenya hariya kwa Gaddafi bityo bigahurwaho ibyo ngibyo si n'ukuntu umuntu atanga amafaranga kugira ngo nyine kubera gufunga imipaka yanyu noneho Libya ikaba nyine iri bikora kuriya ikibazo nacyo cyari cyiza ku mugani cyari cyiza ariko yaravuze ati iki kibazo cyawe kiracumba rero bati nimwe mugurisha abandi banyafurika ati ikindi cyo ati kuko barabaje batese mwafunga imipaka kugira ngo nyine aba bantu batakomeza atoya ntabwo tuzafunga imipaka ati ntabwo tuzafunga imipaka kuri buri wese icyo kintu nacyo cyaganiriweho baravuga bati mwafunga imipaka batuha ntitushobora gufunga imipaka rwose ntabwo twabishobora ntabwo ahubwo ni shije ikomeye bagomba kuganira mu buryo ku majyambere wenda baravuga bati imbaraga nkeya z'iyo disikuru yo nuko batavuze bati Ubufaransa na Afurika buzakorana gute kugira ngo habeho ubukungu ibibazo by'ubushomeri binuzuye naho ngaho muri Burkina Faso bigabanuke bityo heye kubaho impamvu ikibazo naho kiri wa mugani naho umuntu ushobora kuvuga ngo nibafungure ufite abana b'abasore bava mu gihugu cyawe bagenda ntiwakwishimira ko baba bagenda aho baganira no kuri demografi rero binarakaza binatangira kurakaza abanyeshuri bamwe baravuga bati ibyo bintu se byo kuvuga aravuga ati muri kompara n'Ubushinwa ati ubwo Bushinwa rero ati niba mushaka kwikompara n'Ubushinwa ni murebe ko Ubushinwa bwatangiye bwavuga ko kwitegeka umwana umwe gusa atuboreho rayivaho kuko nyine bakeneye renouvellement ati namwe ati politiki iri mu maboko yanyu muyikore muvuge ati ntabwo urazabwira ngo mubyara abangaba ati niba naravuze icyo yigeze kukivuga barakimugaya cyane makuru yigeze kukivuga yaravugaga deficit demografi ngo ni deficit civilisationnel yigeze yamaye yaravuze ati nisubiyeho ati icyo kibazo nakivuze nabi ati ubu sinagisubiramo nk'uko nakivuze ubu ngubu ati ibintu bya demografi yanyu nimwe mugomba kubimenya ati ariko ati ni ikibazo aza no gutanga nosiyo ekonomike ati rero ati demografi igomba kujyana n'izamuka ry'ubukungu biya tujya tuvuga bya GDP bya PIB GDP PIB igomba kuba hejuru y'izamuka ry'abaturage ujanishije ati mu gihe bitameze bityo GDP kabiri hasi y'izamuka ry'abaturage muzahora mu bukene ntimuzigera mugiraho umujya aho rero akaba ari heza nyine kuko hazana disikuru yo kugira ngo abantu bazamure ubukungu biragenda biha abanyafurika umwanya bizatuma buriya sosiyete sivile igomeza kujya ihashya abapolitiki babo kugira ngo batekereze ubukungu bw'ibihugu n'ibiki naho ubundi urebye ubukungu Afurika ifite ishobora gutunga rwose mu myaka 30 iri imbere
na miliyari 2.5 z'abantu yego cyane hari za etude zagiye ziba zerekana yuko yego cyane mu kinyejana gishize Afurika iri muri miliyari 4 z'abantu bashobora abantu koko bafasha ubukungu bwabo mu maboko bashobora gutungwa n'ubwo bukungu. Aho rero wa mugani ntabwo ajya muri demografi gusa uvuga ngo wa mugani ngo ugiye mu by'abashinwa n'iki alors que wa mugani wivuga ngo abantu bararwanya demografi yawe ahubwo uvuga uti dukora iki. Niyo mbonera ibyiza bw'idisikuru nka ziriya nuko abanyagihugu bazajya bafata kuri izo disikuru bakazibwira abategetsi babo bati muhagarare yego. Akandi kantu keza yavuze ibyo byo gufunga unyibutse ningi bibagirwa hari ikintu cyitwa iya parite uburinganire bw'igitsina gore guteza imbere igitsina gore yabitinzeho cyane no muri education no mu bintu byose no mu nzego zose avuga ko ariyo shingiro yo kugira ngo ubyaye amenye impamvu abyaye amenye abagomba kubyara mu by'ukuri bibe ku mugore imbere ya byose ko ni nabona byara. Ati rero mu gihe umugore azaba ashyingirwa afite imyaka 13 14 gusa bamukoresha icyo bashatse nta kuntu azamenya ukuntu nta kuntu igihugu kizazamuka. Yaravuze ati icyo kintu ati mukigeho mutange za solution zo mu gihugu cyanyu n'imico yanyu atariko ati ikiri ukuri nuko umugore mu gihe atazamutse mu gihe abagore batazamutse mu nzego zose mu gihe batazamutse cyane mu burezi uhereye muri primaire kuzamuka hejuru ngo bagere hose abagore ati ibyo Bufaransa bugiye kubafasha amati ibintu tuzabikomeraho ku buryo tuzapriorita abagore. Ati si ukuvuga ko tugiye kuvangura abahungu ati ntimunyumve n'abahungu muri hano atariko ati umukobwa wo muri Nyafurika kazi tugiye kuba ari we duha priority. Yarabivuze ati muri icyo gihe rero ni abakobwa ni igitsina gore nikimara kujya hejuru mu byerekeye mu burezi mu kazi no mu bindi byinshi ati n'ibyo bibazo bya demographique bizagabanuka muzabona ibisubizo bijyanye n'ibyo mwifuza. Ati niba Ubushinwa bwarakoze ibyo bwakoze ati mbere ya byose nuko bahakoze iyi phase bayigeraho ubu bahinduye indi faza. Ati namwe rero mbere ya byose mugomba kubikora ku buryo ubukungu bwanyu buzamuka bikarenga izamuka itumbagira igipimo cy'itumbagira ry'abaturage. Ati mu gihe mutaragera aho ngaho Ubushinwa bwakoze za mezire zikomeye wenda ntituvuga ngo mubikore nk'izo ngizo ariko mushobora gukora ibintu bibavuyemo biganisha aho ngaho ku buryo igipimo cy'ubukungu igipimo cya GDP kizamuka kurusha igipimo kizamuka ry'abaturage cy'imyororokere y'abaturage. Icyo kintu ntekeza bagitinzeho muri icyo kiganiro harimo ibintu bikomeye bavuze harimo abatinda wenda kuri zo za detail nk'izo bagiye kwihagarika bakabigira birebire ariko harimo ibintu binini cyane effectivement bituma societe civile yabyuririraho ikaba yageraho igera yavuze ku burezi agashyira imbere abakobwa ni ijambo nabonye rikomeye cyane rwose umuntu yakwizera yuko bizakomera kuko ahantu abakobwa bize haza amajyambere kuko nibo barera nyuma nibo n'ibindi byose nibo babigira. Ariko ubwo nyine bizaka ko Ubufaransa sinzi ko nyuma y'amagambo ni ukureba ibikorwa kuko urabize ikintu bise partenariat mondial sur l'éducation yantuza bashyizeho yerekeye uburezi. Uzi ko kugeza ubundi Ubufaransa bwagombye gutanga nk'amayero yarabivuze bya bindi bya miliyoni 150 ariko ubu muri iyo partenariat mondial y'uburezi Abafaransa aho bagombye gutanga miliyoni 250 z'amayero ubu ngubu batanga 17 gusa. Ibyo uvuze yavuze ko agiye kubikosora yavuze ko agiye n'ibibazo byo muri n'ikibazo cyerekeye iburezi. Uzi ko Ubufaransa ntuza Ubwongereza muri Afurika bwo
ede yabo 30% ijya muri education mu burezi muri Royaume-Uni, ariko abafaransa kugeza ubu ni 4% gusa. Urumva rero yavuze ko agiye kubikosora, bafite inzira ndende, yavuze amagambo meza, ariko inzira ni ndende, abantu bagomba kujya bafungura amaso bakareba. Yavuze amagambo meza azatuma ari abantu Ubufaransa, ari abantu muri Afurika nangwa bashobora gukomeza gucunga abayobozi babo ari abo mu Bufaransa ari nabo muri Afurika. Ibyo uvuze ni ukuri, ni ukubituma ku buryo bidahera mu magambo, ariko byibuze yarabivuze ati rero ati dore nk'ahangaha ati si n'ibyo gusa byo mu burezi, ni n'amafaranga agomba kujya mu mfashanyo itangwa mu bihugu bikiri mu nzira y'iterambere. Ati tugiye kuzajya muri kota yemejwe n'isi, ati tugomba kuyijyaho tukayigeraho. Ati kugeza ubu twari tuyiri munsi cyane, sinyibuka neza ntuza ni pourcentage ya GDP yarayivuze, yavuze ko bazagera muri GDP bazagera kuri yindi ya 0.55%. nkaho ngaho ibyo nabyo yarabivuze, kandi ubu ngubu baracyari inyuma cyane, rwose aho ngaho icyo nagushimira kugeza amagingo aya ngaya amezi amaze uriya mu perezida ibyo avuze arabikora. Tuzareba niba n'ibyo ngibyo byo muri Afurika azabikora, aramutse abikoze byaba ari mahire. Yarabivuze yabitinzeho. Hari ibyo kibazo cya demografi, icyo kibazo nyine cy'ubukungu no gufasha no gufasha mu by'ukuri yarabivuze. Gusa tureke ko azabikore, kuko hano ibyo yavuze kugeza amagingo aya byinshi arabikora. Batangiye kuvuga ngo ni umunyagitugu, ahubwo ngo bikora vuba cyane, kandi yavuze ati ntibikoze vuba mwazaba mwarandushije imbaraga simbikora. Amaze iminsi myinshi abikora, akavuga ngo arasenya amashyaka yose ngo yayamaze. Mu yandi magambo yo hari impinduka, nawe ni nayo mpamvu natoranyije kujya kuganira n'urwo rubyiruko. N'urubyiruko tubyibutse rwakoze revolution rwirukana uriya munyagitugu, ndetse ahubwo tugiye gato nyuma y'ubukungu ndabona nisa tuyimaze. Wa mwicanyi uri nk'uwishe ntuza Sankara nyine banyuzeho yica Sankara. Uzi ko benshi barega Ubufaransa ko buri inyuma y'urupfu rwa Sankara. Yatangiye disikuru ye rwose avuga Sankara ibyiza bye, ndetse ashima nyine. Niyo mpamvu yanagiye mu banyeshuri no mu rubyiruko ati ni mwe mumaze gukora revolution hano rwose. Nicyo kintu arabishyigiye ati, kandi ati ndi muri generation singana namwe, ariko ndi muri generation itaragize ibyo bibazo byose turiho tuvuga muri aka kanya. Ati tufunguke, tugire icyo dukora, tugire icyo tubaza n'icyo tubazwa. Ati tuve muri icyo kintu cya attitude ya gikolonize. Kabone nubwo bamwe bavuga bati nubwo bwose yabivugaga ati naho ngaho ataraho yanyarwaga akifata nyine nk'utegeka. Gusa nabyo umuntu yamwumva yarahimbawe cyane ariko rero muvandimwe Ngarambe rwose twanangiza amagambo ntashimye igikorwa yavuze kiriya cyo gufungura archive z'ibireba n'ubwicanyi bwa Sankara. Rwose icyo ni ikintu cyanshimishije cyane, kugira ngo ubucamanza no kohereza umuvandimwe wa Kompawe nawe baramusabye bati nzamubaha. Ati nubwo bigomba kunyura mu bucamanza, muzi ko ubucamanza rero azamubaha cyane. Rwose ikibazo cya Sankara byaranshimije cyane, ku bantu dukunda umuntu nk'uriya, umuntu warwaniye Afurika, umuntu warwaniye yuko abaturage rwose bagiseseka bazamuka, kandi akabikora akabigaragaza. Ukabona no kugeza ubu ngubu rwose Sankara urebye ari mu rwego rumwe bariya ba Mandela, bariya ba Sekuture, bariya ba Kwame Nkrumah, bariya ba Nyerere, bose hari abantu bagiye bagira isura izamura imibonere ya Afurika ku rubyiruko cyane cyane. Hari ahantu nahashimye rwose. Twizere yuko tugiye kumenya uko byagenze, n'uruhare yenda niba Ubufaransa kuko bakunze kuvuga rwagize mu kutuvutsa umuntu twakundaga. Ni ukuri
ako kantu nako gushima ku mugani yaranavuze ati nuriya muvandimwe François turamufite n'ubwo aritaba kuri gendarmerie atariko ati ibintu bigomba kunyura mu nzego za justice atariko muzamubona rwose rero Cesar muzamubona mu yandi magambo rwose muzamucira urubanza. Icyo ni ikintu gikomeye, ni geste ikomeye mu by'ukuri, ni ikimenyetso gikomeye cy'uko nyine Ubufaransa wenda bushobora wenda nagira ngo nawe rwose ayo makenga yawe tuyasangire, kuko twagiye tugira mu by'ukuri za promesse abantu ayo mahanga akadusezeranya ibintu byinshi cyane ntihagire igikorwa cyangwa hagakorwa ubusa. Ibyo ni ukuri rwose ayo makenga tuyasangire. Ariko rero hari byinshi byavuzwe ntabwo twari no kubimara. Sinzi ndumva wafata ijambo ugana ku musozo ukareba wenda ingingo imwe ebyiri eshatu tutaganiriyeho, ukagira icyo zivugaho muvandimwe nkiko. Ijambo ni ryawe. ngende nsoza cyangwa oya wafata nk'iminota ukeneye wenda nk'icumi biracyari. oya ngewe ndumva rwose nta twavuze ibyangombwa byose. Yego nta kibazo kintu mu bintu mu gusesengura politiki gusa nuko burya umuntu agomba kujya yibutsa mu gihe iyo umupolitisiye akubwiye ati nzakora iki muri politiki, burya ni ukuzareba ikizakurikiraho niba hazaba gukora politiki ni ukwerekana ibikorwa. Bikazagaragara rero nk'uko twavugaga ngo ibibazo birebana n'ubukungu, birebana n'uburezi, birebana n'umuco, birebana n'ubuvuzi n'ibiki byose, birebana na biriya bintu birebana na terorisme cyangwa kurwanya bariya by'ubucakara n'iki, ni ukuzareba, ni ugukora umuntu akurikiye akareba igikorwa, kuko muri politiki umuntu aba ari kumwe, abarwana n'inyungu nyinshi. Iyo rero nta gitutu gikomeje ngo bamubaze ati hahandi wavuze gutya ubigeze he, ibintu birabagirana kubera yuko abafite ingufu bafite kuvuga barabitwara. Rwose ubwo navuga yuko mu magambo make ndumva test yakoze, ndumva afite amanota ahagije, uko biri kose 60% arayafite. Ubwo hasigaye rero ni ukureba niba agakomeza akazamuka, akareba nanone yuko wamugani bakivuga ko Afurika wamugani atari ukureba Uburayi, ariko ko Afurika ni ukureba na Afurika yose. Hari akantu twakomejeho kerekana yuko ibihugu bya Afurika hagati yabo byo ntibisurana. Ntabwo twashoboye gutanga imibare, ariko hagati y'ibihugu n'ibyo bihugu wahoze uvuga bikoresha rya faranga rya sefa, hagati yabyo nta bucuruzi buhari, ntabwo burenze 3% hagati yabo, kandi ku bantu bafite ifaranga rimwe ubundi byagombye kuba byoroshye. Urabona ko nko muri euro bafite ifaranga rimwe 60% y'ubukungu y'ubucuruzi bukorerwa muri ako karere. Umuntu rero yakwizera yuko mu gihe kiri imbere ibihugu bya Afurika yose ariko atari ukureba Afurika y'uburengerazuba y'Abafaransa yose uko ingana, haboneka bakomeza gusesengura no gufata imigambi yo kureba uburyo Afurika yahahirana hagati yabo, kugira ngo ikomere uburyo Afurika, kandi ikintu tugomba guharanira ibona ubwisanzure, ubwigenge ku bukungu bwayo, sovereignty kuri resources zayo, kugira ngo zishobore nyine wamugani guha amahirwe abana n'abaperezida batari abashyizweho n'abampatswe ibihugu cyangwa ayo makompanyi y'abajura.
rwose kuko ubwo numvishe bavuga ko hari miliyoni niba ari zirenze 400 z'urubyiruko 70%, ni urubyiruko ruri munsi y'imyaka 30. Murumva rero hari rero muri disikuru nk'iriya nagiye mbona ahantu hashobora gufatirwa imbaraga, kandi nabonye uko aho ibitekerezo bishya namwumvishe ku bitekerezo bishya, kuko hari ibibazo uko byavugwaga n'abandi we atagiye abinyure mu cyamo, ikibazo cya colonization cyangwa cy'ubucakara, ukavuga ko ari icyaha cy'inyokomuntu. Hari amagambo akomeye yagiye avuga. Uyu munsi ko nkeka baza gukorera inama y'ibihugu bya Afurika n'iby'Uburayi, nkeka yuko politiki y'Ubufaransa muri rusange buriya France Afrique ivuyeho, mbona yuko bazakora uko bashoboye kugira ngo bo n'Ubudage, kuko nibyo bihugu bikomeye mu Burayi, kugira ngo barebe uburyo bagira politiki mpuzamahanga imwe. Mbese wabonye ko batangiye n'ibintu byo gukora byo kwirinda bya defense hamwe, kubera ibibazo bagenda babona hirya hino. Nkabona ko rero mu minsi iri imbere ibyo bintu bazabikorera mu rwego Ubufaransa ruzakorera cyane mu rwego rw'Uburayi. Aba rero nizera ko natwe muri Afurika biriya bihugu cyane cyane ari ibihugu bigenda bigaragara kandi byerekana ko bifite imbaraga, tuvuge nk'ibiriya bihugu byo muri Afurika Australia, bazabyegera nabyo bamugani kugira ngo batekereze rwose, hatekerezwe uburyo Afurika yabona uburyo itunga ihaza abana bayo bose, abona uburyo Afurika ibona demokarasi rwose, ibintu ubutegetsi bw'ibitugu bikavaho, babona uburyo tutagomba gukomeza muri izi ntambara hirya hino, bampatse ibihugu baba bashyigikiye kugira ngo gusa bibonere ubukungu kandi ku maraso y'abana b'Abanyafurika. Ni ibintu rero rwose mbona iriya disikuru yavuze yampaye imbaraga nyinshi, yampaye gutekereza kurushaho uburyo Afurika ishobora kuzamuka muri izo ntera zose maze kuvuga, no kubirebana cyane no kubirebana n'imihindukire y'ibihe muri changement climatique. Umaze kuvuga icyo cyuma, iyo nzu ikora megawati 33, byerekana yuko imbaraga zirahari, ubushobozi burahari, bwanashakwa ni ukuzamura ubushake. Numva rero n'iki kintu numva navanye muri uriya rugendo no muri iyo disikuru, numva nahagararira. Ubwo rero ndagushimiye. Yego, ubwo nkaba rwose ngira ngo nsezere ku batwumvise, nizera yuko niwongera kumpamagara kandi uzabikora, ndabizi twazongera tukaganira ku bibazo nk'ibi cyangwa se no ku bindi uzashaka. Urakoze. Ndagushimiye cyane muvandimwe Nkiko, ndabashimiye nshuti mwari muduteze amatwi. Tuzagaruka ku magambo akomeye cyane, kuko ibibazo bya Afurika ni n'ibibazo by'u Rwanda, hari aho Afurika ihuje ibibazo. Dr Nkiko, ndagushimiye kudusesengura rwose ijambo rya Perezida Macron, ijambo yavugiye wa Gadugu, ijambo mu by'ukuri kuba umuntu yavuga ngo tubivuze byose ntabwo ari ukuri. Tuzagenda tugaruka ku ngingo zimwe na zimwe, harimo biriya bibazo by'ubukungu bisangiwe na Afurika, bitari ibyo muri kariya gace gusa ka France CFA, ya faranga rifite impumuro ya gikoloni. Ariko rero aho yabivugiye Macron ni mu gihugu aho urubyiruko ruherutse rwose gukora impinduka ikomeye cyane. Igihugu ubu ngubu gikennye, nicyo gikeneye cyane muri kariya karere.
ariko rero nicyo gihugu nacyo ubona gifite urwego ruri hejuru muri politiki, babikomora ahanini kuri uwo mugabo rwose w'indashyikirwa witwa Thomas Sankara, aho twashimira amakuru y'uko ari nako yatangije disikuru yavuga ko Thomas Sankara ari abamwishe, ibyo bigomba kujya ahagaragara, kandi rero imbuto yabibye zikaba imbuto zigomba kugaragarira mu izamuka rya Burkina Faso, ndetse no mu kugira ngo Afurika imwibonamo, abanyafurika by'umwihariko urubyiruko bamwibonamo, babe babasha kugira icyo bakora, ibitekerezo bye birambe, yarapfuye ku bitekerezo bye biracyari. Nshuti rero, ijoro ryiza, aho bwije ndetse